k'ibihembo bigiye gutangwa duhereye ku cyiciro cya mbere n'icyiciro cya Best Documentary of the Year duhere kuri National Session cyangwa se documentaries zakorewe mu Rwanda dusaba president wa jury yakoze kuri documentary films ko yegera imbere tambere cya Best Documentary ku rwego rw'u Rwanda starting from this the first session of documentary the best session of documentary film national in Rwanda iratangwa na Jackie kuva muri Cinefam amashyi menshi cyane twakire Jackie hanyuma rero tugiye kureba icyiciro cya mbere cya best documentary ni ibyiciro bitandukanye bihanganyemo abanyarwanda by'umwihariko reka rero duhe umwanya Jackie kugira ngo atubwire best documentary film in Rwanda ya 2020 documentaire ya bahawe igihembo yitwa Ikirezi ikaba ari ya Eric Ngabikwiye niyo mu Rwanda igihembo cye Eric Ngabikwiye Eric Ngabikwiye nta uhari nawe umuserukiye mu Rwanda byibuze wakinnye muri iyo filime documentaire n'uwaje kuyireba byibuze bayimuritse yaje akayifata icyo gika ngo ntihagire uza amufatira igihembo iki rero ni igihembo cyahembwe filime ya Ngabikwiye by'umwihariko ni best documentary mu Rwanda nicyo gihembo cya mbere amashyi menshi cyane arakoze Jackie urakoze cyane wasubira mu byicaro byawe reka dukurikizeho best documentary film international turayibwirwa na Jado n'umuyobozi wa Isibo TV amashyi menshi cyane kuri Jado uruharagira mu kubaka entertainment industry ni we rero ugiye kutubwira best documentary international film of the year best documentary wamburanye iki Felix Kamanzi amashyi menshi cyane ni filime documentaire ku rwego mpuzamahanga itwawe n'u Rwanda amashyi yanyu muri iyi hano hafi ya Felix Kamanzi hariya kare muniru yagize ati nubwo nakererewe reka nyure kuri red carpet zino kuri stage mumbone amashyi menshi cyane kuri hariya kare muniru murakoze cyane nagira ngo nse nkugira icyo mvuga kuri iyi film habayo misunderstanding ni njye wayoboye ni njye director wayo cyo mvuga ndishimye cyane nk'uko abivuze baribeshye niwe director Felix ni assistant director akaba ari filme ya Mascom Rwanda ari company yacu ariko assistant director niwe mugabo wanjye ndishimye cyane mwakoze kandi Imana yarakoze amashyi menshi cyane kuri Kamanzi Didier afatanyije na Muniru Habiyakare amashyi menshi cyane barakoze cyane the next award is for the
short film national in Rwanda. Turayibwirwa rero n'umuyobozi wa Mashariki African Film Festival. Amashimwe cyane twakire Senga Trésor. Ni award ihembwa filme ngufi y'umwaka. Best National Short Film wayiwininze yitwa Luna. Filme yitwa Luna yakozwe na Bora Shingiro. Amashimwe kuri Bora Shingiro ndetse na Luna, uwo niwe mwaka twese wakinnye muri Luna. Ndabwira ko kandi by'umwihariko ku bantu bafite ama smartphone afite network, nizere ko mwese muyifite. Ibi ngibi biri guca live kuri YouTube channel yitwa Live Hive. Hive ya HIVE. Mushobora kuyireba rero live mukabona uko biri kugenda, cyangwa se nk'abantu batari hano mujyeho hanyuma nimumara kubona link muze kubohereza link kugira ngo abashe gukurikira ibiri kubera hano live. Dukurikijeho rero ikindi cyiciro, The Short International Film, turabwirwa na Jackson. Jackson Mucho, egera imbere kugira ngo tubwire icyiciro cya Short International Film. Ni iyihe filime y'umwaka mu filime documentaire ku rwego rwa international? Uratubwira izina rya filime yatsinze gusa ndetse n'uwayiyoboye. Best Short Film International, Mukami. Ismoni Mwenda. My name is Ismond Mwenda. I'm the director of Mukami. We shot this film in Kenya, the Raka. It's a mother tongue film. You guys have been talking a lot of Kirwanda. Atuelewi. Ongeni kizungu kidogo. Sipia at least to tuelewe. Anyway, thank you so much, Rima. Much appreciation. Thank you. He is Mwenda from Kenya. Niyo session ya mbere rero y'ibihembo mumaze kumva rero muri Rwanda Movie Award. Preparations are Rwanda International Movie Award selections and is on YouTube. You can share the link with the people who are not around right here in Kigali Convention Center. Dukomeje rero n'ibindi byiciro bitandukanye ari byo tugiye gutega amatwi mu kanya katarambiranye. N'ibyiciro bisigaye by'ingenzi bigize iyi sinema mubona umunsi ku munsi, harimo icyiciro cya Best Actress of the Year cyangwa se uw'igitsina gore witwaye neza kurenza abandi mu Rwanda. Hari ndetse Best Actor cyangwa se umukinnyi w'igitsina gabo witwaye neza mu Rwanda. Hari People Choice Awards ziza guhabwa actress, hari ziza guhabwa actor, ndetse na International Future Films ziza guhembwa tudasize n'izo mu Rwanda, nazo ziza guhembwa mu kanya katarambiranye. Reka dusabe DJ
some music hanyuma mukanya tugaruke n'ibyo byiciro bitandukanye. Tujye kubanza icyiciro cya mbere ni icyiciro rero cy'abakinnyi bitwaye neza kugira ngo tubitandukanye. Différence iri hagati ya best actress ndetse na people choice actress. Hari uwahembwe ariko atarari nominated nk'uwatowe n'abaturage cyangwa se n'uwakunzwe n'abaturage. Hari n'undi noneho jury yarebye ubuhanga bwe bitewe n'andi mafilme yagiye akinamo ari nominated ndetse n'abakinnyi bakina muri ayo mafilme. Ariyo mpamvu rero tugiye guhera ku cyiciro cya mbere cya best actress of the year. Mbere yuko rero twakira ugiye gutanga igihembo ku cyiciro cya mbere, ndagira ngo mbibutse ko ibi birori biri live kuri YouTube Live Hive. Ukimara kugeraho ukabona Rwanda International Movie Awards live, ugafata iyo link ukayisharinga ku bantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye. This event of Rwanda International Movie Awards is now live on YouTube Live Hive. You can get the link and share to the people who are not around right here in Kigali Convention Center. Reka duhamagare umuyobozi muri Star Times. The award from the best actress of the year to be started by the Star Times Rwanda. The winner is Kalinda Isaiah. The film is Kipera. Ni igihembo rero gikomeye cyane. Iki rero ntabwo ari icyiciro cya best actress, ahubwo ni icyiciro gihembwa filime gitera nka filime ndende cyangwa se future film. Kugira ngo dutandukanye best actress na best future film of the year. Duhagarariye Kalinda Isaie ntabwo yabashije kuboneka, hari ahandi hantu yari yagiye nitwe yohereje kugira ngo dufate kino gihembo. Murakoze kandi turabashimira cyane, mwarakoze. Murakoze. Kikaba ari igihembo kivuye kuri filime yitwa Gitera, nkaba ndi main wayo. Murakoze cyane. Birasobanutse cyane, filime Gitera ihembwe nk'uko uwo Kalinda Isaie niwe best actor of the year, akaba ariwe ruhawe kiriya gihembo cyo kumushimira by'umwihariko. Impamvu ari bari abakobwa mubonye mukagira ngo ni session ya best actress no kubera ko basanzwe bakinana nawe kandi atabashije kuboneka. The next session is best actress of the year. Now the best actress of the year is Kirenga Safina from film Sadi Commitment. Amashyi menshi cyane. Kirenga Safina ahembwe nka best actress of the year kubera filime yakinnyemo yitwa Shady Commitment. Murakoze cyane. Ndabashimiye Shusho Arts bateguye iki gikorwa, hanyuma ubona akagombye gushimira direct umuntu wa casting the film Shady Commitment ni Muzehe Kennedy. Ndagushimiye kuba waramisemo kugira nyine muri uyu mwanya, warakoze. Hanyuma director wayo ntawe uri hano, ntabwo ari mu Rwanda, nawe ubutumwa umugira ko mushimira, namwe mwese ndabashimira, warakoze.
arakoze cyane Kirenga Safine, amashime cyane kuri Kirenga Safine, best actress of the year. Hanyuma rero dukurikijeho ikindi cyiciro, ni cya cyiciro cy'abakinnyi mumaze igihe kinini mutora. Reka duhamagare Mucyo Jackson. Mucyo Jackson, twemerere wegere imbere kugira ngo tubwire the best People Choice Awards ihabwa umu actor cyangwa se umukinnyi w'igitsina gabo witwaye neza. Best People Choice Actor, Niyitegeka Gracien. Amashyi menshi cyane kuri Gracien Niyitegeka. Papa Sava, he is a winner of Best People Choice Award Actor. Jackson agiye kutubwira noneho the best People Choice Award iri buhabwe noneho the actress of the year. Best People Choice Actress, Mukakamanzi Beata. Amashyi menshi cyane kuri Mama Nika. She is awarded as the best People Choice Actress of the Year in Rwanda International Movie Award. Mama Nika ahawe igihembo cy'umukinnyi w'igitsina gore witwaye neza. Niwe mukinnyi wa filime mu cyiciro cy'abagore wa Vision 2020. Amashyi menshi cyane kuri Mama Nika. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndashima Imana yansunikirije muri urugendo rwa sinema ndukunda nkaba umukinnyi uhatiriza umunsi ku wundi mu mbaraga nke. Ndashima Imana. Ikindi abandi bantu nongera gushima, ndashima umuryango wanjye umba hafi buri munsi ukambwira ati abana banjye, mukuru wanjye, basaza banjye batikomeza. Ntashima abafana muhaguruke. Ndashima abafana banjye buri munsi bambwiraga bati mama tukuri inyuma, ari abari mu Rwanda, ari abari hanze y'igihugu. Ndashima abana bagiye bitanga bakambwira bati mama komera, haba Canada, Amerika, Kenya, Uganda. Ariko ntago navaho imbere yanyu ntababwiye umuntu nanone wambaye hafi akampera nyitangira nkinjira muri sinema akambwira ati mama ati iyo nkuroye n'ijisho ryanjye mbona hari ahantu wagera, mbona ushaka gusubira inyuma ariko komeza ujye imbere. Umuntu witwa Ben Claude. Naze hano ndayisaba Ben Claude yegera imbere n'amasegonda make yegera imbere kugira ngo yagushimire hanyuma. Sinabura kumushimira. Iki ni igikorwa cyiza abagaragaje, yitwaye neza mu buryo bukomeye. Mama Nika, Mama Fike, ni njye bwa mbere wamukastinze muri filime
yinjira muri filime nge yamukastinze bwa mbere kuva icyo giye kugezana n'isaha turacyagendana turacyari kumwe n'iby'agaciro gakomeye kuba abashe kugera aha ngaha no gutwara iki gihembo bavandimwe muryango nkunda muteraniye aha nkongera gushimira umwana wanjye nabyaye munda Maurice ari hano yaza akambabarira kazi n'umuturanyi wanjye witwa Joyce bazane baze hano iyo umuntu bavandimwe gushima n'iby'ingenzi ntago nabura gushimira abantu bagiye bamba hafi bakambwira bati komeza komeza banyarwanda mbijeje ko niyo nagira imyaka 80 Imana ihangejeje nzakomeza arakoze cyane yitwa Mukakamanzi Beata she is an actress from different categories of films in Rwanda She is the best People's Choice Actress of the Year 2020 in Rwanda International Movie Awards. Future Film International is the session for the future films. The first one is the best international future film from different actors, different directors, filmmakers from different countries. Uganda, Tanzania, Rwanda, Kenya, India, and Tanzania. Reka dusabe umuyobozi kuva muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco kugira ngo adufashe gutanga iki gihembo Filme y'umwaka iba yarahize izindi bitewe n'iziri submitted agiye kutubwira muri iki cyiciro The Best Future Film International The International Feature Film is Kujabdula of Love Met by Shano Samad from India. He's my brother from India. I'm a Shimeshi Chane. Atwairero Ijihombo. This is awarding him for the best international feature film of the year in Rwanda International Movie Awards. He's from India. He's a filmmaker. A director. Amashi menshi cyane iki ni igihembo gikomeye cyane ku rwego Namaskar it's Malayala my language I love you the Rwanda people their fashions thank you are looking good your character is best the all artists are humor sense people okay thank you for supporting this award is a very I'm very happy together with my brother this award Amashi Meshale Tumushimire he is from India n'igihembo twahereye cya best international feature film reka dukurikizeho noneho filme y'umwaka mu Rwanda zari zihatanye mu byiciro bitandukanye dukurikijeho rero igihembo cya filime y'umwaka cyangwa se filime yahize izindi mu Rwanda The next award is for the best future film in Rwanda from different categories different directors actors and actresses acted Reka rero tuha umwanya kugira ngo twumve filime y'umwaka filime ikoze neza ya filime barebye amashusho yayo bakumva sound
bakareba storyline yayo bakavuga bati iyi niyo film y'umwaka mu Rwanda muri Rwanda International Movies Award. The best feature film in Rwanda is Shady Comedy. Shady Commitment, the best feature film of the year in Rwanda. Tuwasaba bakinnye muri Shady Commitment, abakozemo nka team ko baza imbere kugira ngo bakire iki gihembo. Urakoze, ndasaba abantu bakinnye muri Shady Commitment baze dufata ifoto. Mama Nick, abandi bose bakinnye muri Shady Commitment. Passi. Umuntu uzi kubashinya muri Shady Commitment naze. No kuva mubwiza tujya mu wundi. Ntabwo ndi director sinange wa nyirayo ariko kubera ndi umumain actress mfite ububasha bwo kuba namuvugira kuko nta wundi uri hejuru wenda uri hano abayiyoboye cyangwa se turashima Imana kuko tubonye award. Iyi filimu iri mu mafilimi twakinnye twishimye kandi tunezerewe kuko ni filimi twumva twa abakinnyi barabizi. Hanyuma no gushimana tugashima n'ishusho yateguye iki gikorwa courage. Ikindi kintu na mumbabarire gato cyane ikintu numva nshaka kakanya numva hari bagenzi bacu mu mwaka muri uyu mwaka ndetse n'umwaka watambutse babakinnyi ba filimi bitabye Imana ndumva nifuza ubishobora mumbabarire mureke kuderanje ubishobora ambabare haguruke dufate umuntu umwe tubibuke nicyo numva n'abaturiye award kuko bakoze ikintu gikomeye cyane. Harimo Denis, harimo Ange, harimo Voningoma n'abantu bari bakomeye cyane muri iki gihugu cyacu muri filime badufashije kuri award. Numva nafu twafata umunota umwe tubiba. Murakoze. This is the time to remember the actors and actresses in Rwandan cinema who died. For example, Denis Nsanzamahoro, known as Rwasa, and others, they died, but mostly they participated in Rwandan cinema, mostly in different acts, and we thank them for the support in this industry. Uyu ni umwanya rero kugira ngo dufate umunota wo kubibuka no guha agaciro umwanya bagize muri cinema. Ubwo umuntu uri kureba muri telefone abireke kugira ngo tubahe icyubahiro. Murakoze aho bari Imana ikomeze ibatuza heza. Hanyuma muri uyu mwanya, those are the winners of Rwanda International Movie Awards. Dushimira by'umwihariko abapartners.